Twongeye kubasuza abakunzi ba Oxygen TV. Nk'ibisanzwe rero ni T Claude muri kumwe kuri microphone za Oxygen TV. Uyu munsi rero turi kumwe n'umusore navuga w'inkorokoro. Afite ikintu bita ubuhamya ashaka kudusangiza, ariko mbere na mbere abantu benshi bamuzi cyane cyane kuri kamera ariko mu buryo bwa filme. Witwa nde? Murakoze. Mbanje kubashuhuza abakunzi ba Oxygen TV. Nitwa Musabyimana Jean cyangwa se Yohana mu Cyongereza, kubera ko Jean niryo abafaransa batwise tugeze mu Bongereza uhinduramo John. John. Yes. Naribi ngenda kuresha John, dore ko ari naryo zina nsanzwe nkumenyereyo. John rero nsanzwe nkuzi muri sinema. Yego, nibyo. Nkuzi muri sinema, tujya no kumenyana, twamenyanye kubera sinema. Ubundi John nzi nuwo ntazi. John ntazi ninde? Urakoze cyane. John ukumuzi ntago ariko ari atandukanye n'uzi, kubera ko ugize n'amahirwe yo kugira ngo tuganire, nibyo. N'umukunzi yenda udukurikiye nibwo arajye yamenya ko nigera arajye yamenya John wariwe. Yego. John rero watubwira none John ninde mu buryo burambuye, wenda kumuta muzi yaravukiye, ese noneho yakuze gute? Okay, nk'ibisanzwe nkuko nababwiye nitwa Musabyimana John, navukiye mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Nyamasheke, murenge wa Kanjongo. Yes, mbo tuvuka turi abana batandatu, turi abahungu batanu n'umukobwa umwe, abandi wa gatanu. Wa gatanu kwa ngo nyuma yawe wazanye umugisha bahita babyara umukobwa? Oya, ahubwo umukobwa yavutse ari wa gatatu. Ari wa gatatu? Yego. Okay, umukobwa nawe ni wa gatatu. Ubu nyuma yawe hahise haza bucura? Inyuma, ubu ni ukuvuga inyuma yanjye hariyo bucura. Hariyo bucura. Okay. John rero, reka duhere ku mwuga wa sinema. Ubundi John kwisangamo ari imbere ya kamera mu buryo bwa sinema byaje ryari? Byatangiye gute? Urakoze cyane. Nibyo pe, mu by'ukuri ibintu bya sinema uburyo nakuzemo nabyirutsemo numva nanjye nshaka kuba ntabo umuntu w'umuhanzi muri makiye, kuko na nkiri umwana naririmbaga muri korali, nkifuza yenda kuba nkumva ko naririmba nanjye nkagira ahantu ntera nkagira imbere. Ariko ntibyaje kunkundira, mbo sinzi ukuntu nisanze Kigali rero nkajya mbona amafilime y'abantu ba star batubanjirije, nkumva nifuje nanjye gukina filime, nkumva bindimo ariko nkabaraho mbihera. Ndabikunda cyane kugeza ubwo nagiye nshaka kujya ahantu bakina filime byonyine ngo ndebe gusa. Mbo ibyo ntibyaza kunkundira, bisa nkaho mbyibagiwe nyine bitewe n'akazi ninjiyemo, birakaraba impuzo cyane. Burya icyawe rero ntaho kijya. Nagize gutya mu bintu natunguye ntanatekereje, ngiye kubona mbona umuntu aranshuhuje, amakuru ni meza, mubwira nyine arambwira ati rero ngiye nyina filime nyarwanda nifuzaga yuko wazamfasha. Yego. Sinaza gufasha mu buhe buryo ti nabi mu byukuri nabibonaga nkumva ni nk'ibintu nyine bintunguye. Naje kumwemerera, ndabyibuka neza hari ku cyumweru twaragiye mu gitondo, twarahuye anshyira imbere ya kamera anyereka role ndi bukore. Numvira ka irakakaye, numva sindi bibashe. Ariko kubera ubwoba, mfite ubwoba ariko nanone naryashya kandi kuvuga se koko ngiye imbere ya kamera, numva ni inzozi. Narabikoze pe, bwara ndakina iranasohoka, kuko zica kuri YouTube, ni filime zaca kuri YouTube ni vuba ahangaha ntabwo ari kera. Mu gitondo bukintu njya kumva numva umuntu ambwira ngo yambonye ngo kuri YouTube ngo ndi gukina filime nyarwanda, numva ndatunguwe, mpita mpamagarwa n'undi mu YouTubers umwe, sinigo umwe umuvugera, arambwira ati nakubonye hanaha nanjye nifuje ko nagukoresha. Ndamwemerera anshyira muri filime, nuko nanjye nisanze muri filime. Nuko nguko mbo iyo filime nagiyemo bwa mbere yitwa Ubanzwe ni ukura, ica kuri channel yitwa Ngabacu TV. Nisangamo ndakina rwose,
ndanabishoboye kubera yuko buriya wowe ukina ntago umenya ko wakinye neza ahubwo abakunzi n'abantu nibo babikubwira aho nakinye ntago nigeze nta muntu ugeze umbwira ati biwe kinye nabi bo nisangamo nkini yo filime nza gukina no mu yindi bita ngo okay nakinye wanzwe ni ukora ni nyinshi nakinye hina no muri urashonga nkina no muri iyindi yitwa ngo ni nyinshi nuko ndi kuzibagirwa ariko byasaba umwanya wo kuzitekereza bakunze rero ba Oxygen TV turacyaganira na John numukinyi wa film ndetse akaba numuproducer navuga yuko muri no miss ndi kona none uri murazikora nabwo ukikina gusa ahubwo ubu ngubu uri gukora ibyawe reka tugaruke kuri icyo kintu uvuye kugukina none uravuze ati none reka nange ngira ikintu cyanjye byo byaje gute urakoze cyane nibyo na naje kugira igitekerezo cyuko ndi kuba ndi gukina filime ngira igitekerezo cyo kuvuga ati se nakunze filime kera ariko aho ngeze ubu ngubu ndazikunze kuzikina ariko noneho nange ngira igitekerezo cyo kuvuga ngo nange reka nkore channel yange nange nzikore nge nkoresha n'abantu nange nkore ngire channel yange nibyo nzakinira n'abandi ariko nange mfite iki mfite channel yange ndi nkoreraho bawe byaje kunkundira mfunguza channel yitwa gute mbo yo channel nafunguye yitwa Akazi Iwacu TV mbo nshyiraho filime yitwa ngo Indyarya y'urugo iyo niyo ya mbere nacishijeho mbo nshyiraho n'indi ya kabiri ivuga ngo umunebwe w'urugo nkora n'indi ya gatatu ntago ndagera kure kuko nibwo ngitangira nkora n'indi ya gatatu yitwa umukazana w'umugome yenda bakunzi banje bari bonakundi iki kiganiro baze kunyarukiraho bayirebe barayibona iyo filime ni nziza cyane ndanabishikije kuyirebira naryoshye tu umukazana w'umugome mbo gusa nyine sindagira kure nibwo ngitangira gukora ibyanjye muri nyirizina yego ni iyi mbogamizi noneho cyangwa se ni iki kintu cyakugoye muri bino bintu bya sinema ikavuga ati iki kintu cyashatse no gutuma mbivamo ni byinshi buriya abantu ntibakabone ibintu tubahereza ngo umuntu nakubona yenda uri gukina avuge ngo ibi bintu nanjye nabikora uko abitekereza siko bimeze monsheri biragoye kandi harimo imvune ni wa muhanzi arebye ngo ni imvune z'abahanzi ni imvune z'akazi kabisa mbo harimo insitane nyinshi mbo ibintu bigoye cyane ikintu cya mbere ugomba kubanza gushaka buriya ni ikintu bita location ahantu ho gukinira mbo ushobora gufata ifilimi yari ukavuga ngo urashyira mu muhanda abantu biyende babona bakorera mu mihanda zira ni comedy naga ari filimi ushaka gukora filimi yubaka umuntu kandi ifite yende inyigisho kwishakira icyo bita location izo nizo mbogamizi za mbere tugomba duhura nazo ikindi nanone ni abakinnyi dukinisha hari gihe yenda bakubera ikibazo ukaba bateguye uri kuri set yenda uzi ufite nk'umukinnyi wawe ukamutegereza kuri set ukamubura mu by'ukuri harimo imbogamizi nyinshi ariko nanone duhangana nazo ntabwo ushobora gucika intege aho gukomeza ugahangana nazo ugakomeza yeah abakunzi ba Oxygen TV icyo tugusabye n'ukunyarukira kuri channel yitwa Akazi Iwacu TV Rwanda ubundi ugakora subscribe ukareba filme yitwa Umukazana w'umugome ndetse nitwa Indyarya y'urugo ndetse n'izindi zose zihari ubundi ugakora subscribe kugira ngo filme zizajye zijyaho ujye ubu wa mbere mu kuzireba John rero hari uhamya bwatuzanye ngaha yego hari ikintu nshaka gusangiza abakunzi ba Oxygen TV dore yuko ku isi buri wese afite urugendo yaciyemo afite ibintu byose yaciyemo kandi ibyo bintu by'ukuri biganirije umuntu hari icyo atoramo kuko tubereyeho kwigishanya ibyo naciyemo igihe bishobora kugira icyo bikwigisha nk'uko ibyo waciyemo nanjye bishobora kugira icyo binyigisha ubuhamya bwawe bumeze gute bwatangiye gute ya mu by'ukuri ifite ubuhamya burebure butari burebure cyane ariko bwerekeye ku buzima bwanjye abakunzi ba Oxygen TV bari kundeba uko bari kumbona bitandukanye n'uko nari meze ntabajya imbere ya kamera yego mbo ndagira nkubwire ko nkimara kujya imbere ya kamera
bisa nkaho ubuzima bwanje bwahindutse karahindutse pe navuga ko gahindutse yego si cyane ariko haraho navuye hari naho nageze mbonahuye rero ni navuga nibigeragezo by'ubuzima mbere yuko ngeraho ndi nakubwiye ko twabuze turi abana batandatu turabahungu batanu n'umukobwa umwe ariko nubwo twavutse gutya nakuze ntazi papa kandi ahari nakuze ntazi papa kandi ahari nkumva gutyo nyine gusa aza kubyara umwana wa gatandatu gutse kandi utamuzi mbo umwana wa gatandatu yabyaye ngiye bakimara kumbyara ngiye bahise bajya kunderera kwa nyogokuru yes none no kuvuga ngo ubwo nge nakuriye kwa mukwaka ariko papa namuzi urumva nago nahabaga mbo ni ibintu by'ingo z'ubu n'ubu burenda byahozeho n'ubu biracyariho ariko nyine byaranagukurikiranye filime za izo zisanga zibanda n'urugo cyane yes yumvishe ngo indyarya y'urugo umunebwe w'urugo mukazana w'umukome byose harimo yes ni ibyo izo bituruka muri rwa rugo nabayeho mu buzima butari bwiza cyane kuko naje kugeza igihe nyogokuru wande twabanaga aza gupfa sikera na sogokuru mbo sogokuru nawe aza gutaha ariko mu kugenda byabaye ngombwa ko mama kuko yari we bucura mu rugo mu bana biwabo aza mu rugo yego aho wabaga wowe yego aho nabaga mu rugo kwa nyogokuru mbo nago byaje kugenda neza mu mishakire nawe kuko urumva nyine umugabo bahoraga baguruka ariko bigeraho nyine ati nubundi kuva ababyeyi banje bagiye kandi mitungi ari nge bucura reka ngende nyange nyigemo ayizanamo n'abana bose mwavuka icyo si ikibazo intambara nibwo yagiye yatangira ubuzima no kuvuga ngo hanze hanga haba hari abanzi benshi baduteze kandi bakagutegera kukano gatoya mu byukuri ntago ubuzima bwaje kugenda neza ibintu byagiye bigenda biyoyoka buhoro buhoro bitewe nyine n'abaturanyi cyangwa se n'abantu n'abanzi bacu bafite uriya mugore aje ku mitungo yenda ukumva nyine ntago babyishimiye twaje kubaho nabi ikintu hazi ikintu bita inzara inzara ni mbi monsheri inzara iraryana buri umuntu utararibwa n'inzara ubu ngubu gutya meze ndashima kandi meze neza ndanarya ndanabyibushye cyane naje kubaho nabi mu buzima bubi mibereho mibi nyine urumva kuba dutakaje ndumubyeyi sogo ni nkaho nge namwita umubyeyi aragiye kugira ngo menyerane n'abavandimwe ntari nsanzwe menyeranye nabo tumaze igihe tutanabonana noneho n'abaturanyi nabo duturanye batishimiraga ko yenda umubyeyi aba azanye abana muri iyo mitungo kandi harimo yenda abavandimwe bose ntago ariko buzura mbo ibintu byagiye bigenda biyoyoka buriya bimwe na bimwe bakabiturya ibindi nyine ni amateka maremare cyane ariko ndavuga kuri make ku buzima bwanjye bwa uko nabayeho inzara yaje gutera iratwica pe hahandi umuntu ajya kujumburura icyo bita injumburure urabizi injumburure abantu inzara yariye barabizi n'abantu bo mu cyaro barabizi cyane ni ukujya mu njumburura ahantu mu murima y'ibijumba ugasubira inyuma ukajya ujumbura imishibuka hari imishibuka izamuka y'ibijumba kumwe bitundu itumuka izamuka niyo ukagenda ukagicukura kugeza igihe uzagwiriza isafuriya kugira ngo biteke ubuzima bwanjye ntabwo bwagenze neza mbaho mu bwo buzima ariko noneho si bwo ibyo bijumba birishaga iki urusenda urabona urusenda urusenda runo Kigali nabonye barwita piripiri barwita gacumbari kandi ugasenda gato ka piripiri buriya twararuhingaga rwareraga cyane ndigo rwonyine rwasigaye mu kuko n'insina zaje gucika gute ziragenda zirashyira zivaho insina nyine urabona ukuntu hari ukuntu ugira yenda utufate yenda ukuntu uhinga ibihaza igihaza iyo ugisaruye rimwe kabiri ugisarura rimwe kigeta ko ukirandura usanga utere ikindi noneho n'insina niko zigenda nyine zikagenda zicika urutoki rwakwezaga amatunda ano mamara kuja cyane agenda ashira birarangira byose navuga yenda yuko hari niba barabirogaga ari abanzi bacu batugendagaho simbizi bigenda bishira
twisanga mu bukene twisanga mu buzima bubi ndashobora guhinga ngo byere tekereza ko wahingaga ugahinga umurima yenda gutya wowe ukazamo urwiri mugenzi wawe uwo mwegeranye bakeza ariko wowe ntiweze urwiri uraruzi ni ibyatsi bizamuka bikarya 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 imbuto ibyo wateye kurusha aho kugira ngo hazamuke ibyo wateye ahubwo hazamuka urwiri ibyatsi kandi twegeranye na mugenzi uwo wateye ku ruhande we akeza ubwo buzima tububamo gutyo mbubamo bigeraho noneho urwo nari nkigura urusenda urwo rusenda rero rwo yenda rwa kugirwa urweze nyine ubwo ntago nzi impamvu urweze impamvu urweze ndari kubwira hari ahantu rwari ruteye gutya ahantu hari hari twororaga ingurube amaganga yaya akajyamanukira rwo yenda rusa kuba nkuru zamo kuko n'insina yari munsi icyo kiraro iyo yarezaga urwo rusenda rero nirwo rwantunze urwusenda rwarantunze nkarurya kuva mu gitondo yenda mu kurumva narigaga nari umunyeshuri niga primaire ni mbere ntago ubingibi Kigali bavuga ngo barapfunyika ngo sate baraza kurya byari bitarabaho no kuvuga ngo nukurya nijoro sibyo nijoro narazaga nkaru iyo nenda kuburyo urabona twigaga yenda umunsi wose mu gitondo kavuga ati inzara itaza kukwica yenda harimo ababaga bifite ukabona bo bariye nyine se uriga n'isomo nirigende neza nkafata urusenda urusekura mu gasekura urarubona uko narukubwiye rw'uruguru rw'agacumbari gacumbari reka nyivuge neza nibwo abanshi bari bashika kuyumva gacumbari ndayisekura nkayisekura n'umunyu sibyo nkafata bino bitunguru bya puwaro nkabikataguru ngo nicyo nkaranze nkakoresha amamesa amamesa urayazi yes ureya karanga ukagira ngo washyizemo salisa cyangwa inyanya ibitekereza no gutungwa n'ibyo bintu none se ntago ndi kubyumva neza urusenda turabizi neza yuri yakantu gatoye byonyine kuno ruryana none warusekuye warujyaga gute nyine mu bwego ya ushobora kubyumva kumva ko byenda bitari byoroshye ariko kuri ngiyewe byaranyoreheraga buryo uzarebe niyo ruriye utarumenyereye rurakurya ariko kugenda ururya buhoro urugenda urumenyera nari urusenda hafa amezi atatu amezi atatu abiri na atatu urumva arimo ari atatu sinibuka amezi neza ariko icyo nzi cyo nuko nari igihe kirekire nararuryaga buriya urabona iyi nzara iri kukurya nta kintu wumva urarurya ntumenye ko rwakuru rurakurya umwanya mutoya nyine mukanya rukabarurashize rugushizemo munda nkirumenye ntararumenye rurumva ibyo bijumba narufatishaga aba narufata nkafatisha n'ikijumba buhoro buhoro nyine iyo cyageragamo byaracahugaraga nyine bikagenda bikakurya umwanya mutoya ariko wundi bikaba bigasa nkaho bimenyereye nararuye rero ndarumenyera mera nkaho ndi kujyanwa amazi none ukagira ururya rwonyine none urarufata none mu gihe utabonye ahantu ujya kujumburura ngo ubashe kurufatisha ntukurya rwonyine wabagize amahirwe yenda wabona n'uduceri yenda ukajya kugura ifu y'ubugari uteka kugira ngo uze ugafata ya mazi yarwo urusenda ukajya ukoza mu kamera none se singo gukoza mu mazi ugafata igihe yenda amamesa atabonetse ngo ukara ukarange urashyira mu mazi utogose urasekura ubundi ushyire mu mazi utogose ukarije urusosi y'urusenda yes n'ubugari urabona boyiro boyiri no bakora ku nibimeze ifite imibirungo byose iryoshye nyine noneho kora boyiro y'urusenda gusa ibi bitunguru ni puwa ni bya bitunguru bya byibibaye bya puwaro bira bipuwaro sibyo noneho ubifate ufate n'urusenda usekure nyine ucanire bishye bamazi yenki sosi nyine ugifata ubugari ukoze none ufata ubugari ushyire mu mazi yonyine urazamura haraza hiki uragaragara nkuko bwari bumeze niho ufata umunyu ugashyiramo amazi ukarya natunzwe n'urwo rusenda rero hafi igihe kingana nk'amezi hafi atatu arenga hari ndakeka kuko naruri igihe kinini ubwo buzima mbubamo abavandimwe bawe mbo ni ukuvuga ngo icyo gihe abavandimwe twamaze kubona ko ubuzima busa nkaho yenda bwanze buri wese agasca agasa nk'uwimenya bakuru banjye bagiye Kigali urumva nyine bajya gushakisha mu gihe yenda batarafatisha ngo bagire icyo yenda bohereza tugire icyo tubona urumva urwo rusenda rwabaga runtunze
urumva nyine umukecuru we abagaraho ngaho nibindi bindi ariko ubuzima bwanje bw'urusenda mana reka nkubwire nari urusenda kugeza ubwo yenda sinzi niba niba n'igifu nkigifite kizima ntago mbizi twumva yuko umuntu yari urusenda igihe kirekire igifu cye kirangirika kubavuga ko icyo gifu ari ubwo yabo buri yego ugapfuka na gifu rwaye bimeze bite ndagira nkubwire ko natinye no kujya kwa muganga natinye kujya kwa muganga kugira ngo ntasanga nkirwaye nkivuza amafaranga yakura hehe kugize isaha none urusenda nariye rwangizeho ingaruka ingaruka nkubwira rero nshobora kuba nfite mvuga ko mfite gifu buriya sinshobora kongera kururya kuko naje kugirirwa kugira amahirwe nanjye mbona uburyo bwo kuza Kigali ngeze Kigali rwa rusenda nsa nk'urwibagiwe mu kurwibagirwa rero kuko nararuriye pe nararuriye rwose igihe kinini rurantunga nageze Kigali rero rusa nk'aho runshizemo urumva nariye ibiryo by'Kigali ewa naruragenda nyine rushira munda kwishuri bya bimeze gute umwana abandi urabona abandi bana bariye neza ameze neza ariko mu cyukuri wowe n'urusenda rugutunze bo ntabwo byakujenaga ntabwo biba byoroshye tekereza nawe kuba wicaranye n'umwana wariye ndetse yanapfunyitse saa sita ari burye wowe uzi ko waje unyweye amazi y'urusenda numunyu n'urusenda bariye ahubwo igitangaje reka ngusetse icyo gihe uzi ko nanatsindaga kurusha abandi bariye namaze kubona yuko burya Imana ikunda abakene yego bose irabakunda ariko yumva abakene cyane tekereza mu ishuri ndicaye ndi gutekereza imibare nubwo mu mutwe habaga harimo imibare yuko ni ntaha ndarya iki ugakubita amaso ukabona ntaho natekereza nkavuga ati none birava hera na telefone zari zitaraza ngo uvuge ngo yenda ngo rajya kumva ngo umuntu araguhamagaye nari nkiri muto noneho abo bitwa ngo barifite bajya kurya ntihagire nuvuga ngo reka yenda mugenzi wanjye tujye kuma kuko buri cyakoze Imana ni nziza n'ukuri kintu cy'ambere burya nshima Imana kuko yabanye nanjye muri iyo minsi no muri ayo mezi yose burya Imana iyo uri kumwe nayo kandi wayizeye nayo irakumva ntago nigeze ngira ngo sinzire mu ishuri narahagarara gukabona ko nkomeye ahubwo nkakomera buriya nkumva nkomeye tugakina n'umupira pe nkumva nkomeye nta kibazo ahubwo ugasanga yose cyangwa se ubwo buzima bwose mwabagamo wabishinjaga papa nabishinjaga papa wanjye cyane rwose kubera yuko mwaje guhura ryari nyuma yuko urumva wahise ujya kwa nyogokuru bagusangayo baba bavandimwe wawe na mama wawe still papa wa mama mutarabona mwaje kubonana bigenze gute cyane ngo mwize mubona kugeza n'isaha ndahubwira ko naramubona ariko ariho arahari ariho kandi aracyakomeye ngo ni umusaza ukomeye w'imbaraga aho ngenda ashaje kumurenza ariko ntago ndamubona simuzi nubwo ngo nawe ubwawe nago ujye ugira amatsiko kuko ariko ndashakureba umuntu watumye ubwo buzima bumba ubwo buzima mucamo ariko reka maze nkubaze uburumva ubuzima nanyuzemo cyangwa ari wowe uri umwana ukiri muto yenda ukiri muri ubwo buzima kugira ngo ntungwe n'amazi y'urusenda iyo myaka yose ugurumva wagira inyota cyangwa ishyaka ryo kujya kuvuga ngo ujye kumure nta kintu yabakikumariye ni hahandi bavuga ngo urukwavu iyo rukuze rwonk'abana ahubwo yabagiye agira ngo anyonke gusa nanone byibuze wavuga ati reka njye kureba mfite amatsiko byibuze ndeye ko ari kwicuza byibuze njya mbitekereza ko hari igihe nzagera nkajya kumureba kandi buriya sinzi niba nanze kuko mu bana be ni njye mwana ati atarazi njye kuko ntago yigeze andirangamenye kuki wowe batakureze kuki wowe bahise bakureza kwa grandmother grandma bo ngira nine nabigusobanuriye neza akimara kubyara uwo nkurikira mbese ano kuvuga ngo induru ingo z'ubu nkuko zimeze ngo zirara zishya bwa zikazima ntabwo zitangiye nonaha ni bya kera mkeraho noneho ho cyari ko bagufite uririra ho bya ubu ngubu yenda bitandukanye n'ibya kera ariko kera
uko kera yenda n'ubu ngubu bimeze ho biratandukanye no kuvuga ngo icyo gihe bakimara kubyara mukuru wanje uwo nkurikira niho hatangiye kuba induru z'urugo urumva mama bashwanye ntibumvikanye ibi nibi nibi kugeza igihe bamucukije barambyara nanjye ndakeka byaratangiye batwite bantwite inda yanjye nkimara kubyara maze kugira ndumva mbyibuka neza imyaka ibiri ni imyaka ibiri nubundi ubukibana nawe ariko mukigira gute mukomeza ku ari induru nyine ngira ngo abubatse benshi barabizi buryo mu rugo biba bimeze bamwe na bamwe yenda batabanye neza niko guhita bampungisha banjyana mu rugo urabona hari igihe umugabo n'umugore bapfutuntu tw'amafuti mukanya bagasubirana bakongera iyo bishimye rero ntumbaza ukuntu yende babyara undi mwana wa nyuma ngina nzi ko ari ngiye yenda bazasorezaho ariko nyine shiduka kuko nari umwana urumva murumuna wanje murusha umwaka umwe urumva niba murusha umwe urumva no kuvuga ngo nkaho yenda nkiri kukiriri mama kiri kukiriri mama kiri kukiriri nibwo yenda bamubyaye none se John mbona filme ukora filme zose yego mbona filme zose ukora ari filme zigenda mu byukuri zibanda ku rugo ese niki byagusigiye niki byagusigiye ko mbona hari ikintu gikomeye byagusigiye kuba urugo rw'iwanyu urugo rw'ababyeyi banyu rutabashije kugenda neza mbo cyansigiye isomo rinini cyane kandi nakomeye ari naho nahereye nanjye nibanda gukora filime zerekeye ku rugo no kuvuga ngo uburyo ibintu twaciyemo cyangwa ababyeyi bagiye bacamo ntago twagira ute natwe twabigenderamo ngo tugomba gukora ikibirwanye byansigiye isomo kugeza ubwo yenda shishikariza abantu yenda niba ugiye gushaka banza nyine utekereze neza kabiri kandi umenye ngo niba ushatse umugore n'umugore wawe uramushatse muzabane mu mahoro ntihazagira induru kuko buryo iyo ushatse akagira ibiba induru yenda mugashwana icyo gihe we mugore cyangwa mugabo nta kibazo ahubwo ikibazo kiri ku bana mwabyaye abana mwabye nibo basigarana ibikomere nibo basigarana ibibazo ariko nanone urugo rwiza iyo wubatse ukagira urugo rwiza n'abana wabyaye ugerageza kubaha uburere bwiza n'uburyo bazakura ukabaha yenda ni nka fondasiyo y'ubuzima nese tekereza nk'ubuyo nza kuba yenda naragize amahirwe yo kurererwa na papa izo nduru zose ntizibe simba ndiho neza nabayeho neza nk'abandi rero buriya shishigariza abantu kuko ku buzima bwanjye ngerageza kubirwanya kugira ngo nanjye bitazagira gute bitazambaho ndetse wenda n'inyuma bitazigira binaba no kubana wawe wenda igihe uzabana bagira mbona abana banjye nzagerageza kubibatoza mbabwira ati nabayeho gutya na gutya ntago nanjye na byanzaho yenda yego John rero navuga yuko amasaha ari kugenda dufata ariko nanone nitwasoza mu byukuri tutari kubwira abakunzi ba Oxygen TV duti nyabona ubuhamya bwa John urugo ni ikintu gikomeye kandi abana nibo babivunikira kurusha undi muntu wari wese ni nayo mpamvu John filime ze niba ushaka gukura misomo cyangwa ushaka kureba bimwe mu buzima bwe nyarukira kuri channel yitwa Akazi Watch TV Rwanda ubundi mu byukuri urabona filme navuga yuko ziri misomo ikomeye cyane erega filme zacu ni n'ubuzima busanzwe n'ubundi dusanzwe duca mu byo yego nibyo kira rero ikintu shishikariza abakunzi ba Oxygen bakora iki ese nibagera kuri Akazi Watch TV bakora iki mbo ndashishikariza abakunzi ba Oxygen TV Oxygen TV so mugeho bafite nabo ndakeka ko bafiteho amafilime meza cyangwa se ibiganiro umuntu ureba iki kiganiro ugikurikiye yego kigusigira isomo rikomeye kigusigira isomo rikomeye niba uri umubyeyi uri kutwumva niba uri umupapa uri kutwumva niba uri n'umwana utwumva cyangwa umusore uteganya kurushinga menya ko ubuzima tubamo tubuterwa n'ababyeyi we mubyeyi rero niba ko wumva ko mu gihe utari kumwe n'umwana ngo umuhe inshingano uburere umuhe yende umuteganyirize uko azabaho azahura n'ubuzima bubi icyo gihe uri kumushyira mu kaga kandi nasanze buriya iyo biturutse ku mwana
ntumufatira nakiri hafi birakura bigakomeza kandi ugasanga umwana ntago aba yaragize uburenganzira bwo kuza kuri inose ntago twabise yes nukuvuga ngo icyo gihe iyo uza kubona kazabaho nabi ufite amahitamo wari kumureka ariko hari cyatumye yenda aza ndore nawe mufashe mubyeyi mufashe kurikirana iki kiganiro ukiguha isomo kandi yenda nawe nushishikarize nabandi kucyumva nugira icyo ukuramo ukanda subscribe usharinge na comment buriya ziba zikenewe iyo ugumvishe kikuryohe utera comment ukavuga ati nibyo cyanshimishije cyangwa se ibi nibi nange byambayeho nibwo tumenya yuko yenda wakikurikiye kandi ugakuramo isomo bo kugira rero binagufashe cyane junyarukira ku kazi urebe amafilimi ariho ajyanye n'ingo kugira ngo bizaguhe isomo nawe utazagira ute utazagwa mu mutego cyangwa sukagusha abana bawe mu mutego nkuwo nanjye na ababyeyi bangi bangwishije ariko si nkiri kosa ku babyeyi bose ndashyira ku mubyeyi umwe kubera yuko buriya amawe ntacyo atakoze buriya umubyeyi niyo mpamvu buriya bavuga ngo umubyeyi umumama ni nkamurumuna w'Imana kuko buriya ntashobora kuguta papa yagenda akagusiga ariko umubyeyi ntashobora kugusiga ndashishikariza rero abantu bakurikiye iki kiganiro ko pe kibaha isomo kandi ry'ubuzima murakoze cyane John reka tubwire abakunzi ba Oxygen ati ibintu nk'ibi ngibi uhamya nk'ubu ngubu ibigano byiza nk'ibi ngibi comedies n'ibindi byose bica kuri Oxygen TV nakagaruka nanone nsoza ndavuga ni nyabona nyarukira ku kazi wacu TV Rwanda ubundi uraza utubwire kuko ndabizi kuri wasanga ibintu byiza cyane John rero reka tubwire abakunzi baradukurikira ati bye bye murakoze bye nimwumva ibigano byacu biryoshye ubwo muzandika comment hasi muvuga ati yibwa duhaye ikiganiro kifite isomo yenda kandi uzagaruke murakoze.